kunzi baragite nongeye kubaha ikaze kandi mbasuhuza aho muherereye hose aho muri hose ku migabane enye cyangwa se ku migabane enye y'isi ni ijana turayishimiye uyoboye ikiganiro cyo kuri mugoroba ikiganiro n'igihe niki turi ku itariki ya cumi n'eshatu ukwezi kwa cumi na kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri n'ibiri ikiganiro cyacu cyo kuri mugoroba kikaba gitangiye nk'uko umaze kwimenyera iki kiganiro ngifatanyije n'abagenzi bangiye bayobozi mu ntara nyarwanda ruhana n'impinduka ake ribo kamana ndetse na tabita rwiza ndibuze guha ikanya mu kanya na bo bakaza kuhasuhuza tunagerageza n'ibyuma by'abakomeze neza kugira ngo dutangire dufatanye iki kiganiro muri iki kiganiro nk'uko mwarebye insanganyamatsiko yacyo banyarwanda banyarwandakazi tugomba kujya tuvuga ikibi tuka igihe cyose tukibonye kuko ejo n'ejo bundi ushobora kuzabyicuza kandi utagishoboye kubisubiza inyuma ntibikeneye ko waba uri umunyapolitike ntibikenewe ko waba uri umuntu umenyereye kuvuga uri intoza se upostinga kuri za facebook urugamba turiho rwo kurwanya ikinyobwa cya fpr inkotanyi ni urugamba rusaba ko buri munyarwanda wese wanga akarengane umunyarwanda wese ushaka ejo hazaza ha generasiyo y'u rwanda kuko iyacu ubu yarapfuye yarapfuye ni abantu b'abanyabinyoma ni abantu ndetse usanga ikosa rimwe rimwe na rimwe bigaragara no mu bantu barwanya ikinyoma nabo bashaka gukosoza ikosa irindi ibi bintu dukwiriye kubyamagana ibi ndabivugira ikirere ndabivugira cyane kugira ngo namagane ndetse n'abagenzi bangiye turi kumwe turi buze gufatanya iyi mico cyangwa iyi myitwarire nako si imico fpr inkotanyi yashyize mu bwoko ndavuga ma ubwoko bw'abatutsi yashatse guhagurutsa ivuga ko icyo ari igihe cyo kugira ngo birwanirire bigize aba victim ibi ndabivuga mbizi neza ko nubwo bajya bavuga ngo ubwoko bw'umuntu umenye na nyina ariko ndabivuga mbizi neza ko mbarirwa muri ubwo bwoko bw'abatutsi yesi bamwe bashobora kuvuga ko ari ba banga mwabo nk'uko ibyo bitutsi maze kubimenyera cyangwa se imaze kubibona ariko noneho muze kumbwira ibintu ngiye kuvuga aha ngaha wumve ko ari ukubabanga mwabo cyangwa se koko namwe ibi bintu mubona bikwiriye guhabwa induru reka ntatinze rero mbabwire impamvu iki kiganiro kigomba kujya kuri iyi kuri iyi nsanganyamatsiko kandi nizera ko hari mu bakeya cyangwa se muri benshi bazabyumva bake muri bo bazafata iyi kampani iyi kampani nabo bakamagana aya mahano arimo akorwa na fpr inkotanyi fpr inkotanyi imaze imyaka mirongo itatu hafi mirongo itatu n'icyenda iri hafi bari ku butegetsi hafi mirongo itatu yose ibyo batakoze muri iki gihe si mpamya ko noneho ubu aribwo bagiye gukomvenka abo batutsi yuko igihe kigeze cyo kugira ngo bisubize ijambo yesi kagame n'agatsiko gatoya k'abantu b'abatutsi bagaragara ko koko aribo bari ku ruhembe cyangwa se bari ati helme bari kuri topu y'iyi guverinoma ariko inyungu z'abatutsi muri rusange izo ntizigeze zitabwaho na rimwe n'igihe zabeshwaga babeshaka ko zihagarariwe byaba bikorwa n'abantu b'abamotsi cyangwa se ba bantu bahiswemo barimo ba ndahiro n'abandi nabo ba rudatsimburwa kugira ngo bigaragaze koko icyo kintu bavuga mudasimburwa na ndahiro kubera ko niba uzi kubagarukaho muri kiganiro uyu munsi mvugibi hari urugambo rukomeje kujya muri hirya no hino ubucuruzi za ambasade aho ziva zikagera barimo barakoresha abantu kujya kubwira ngo abatutsi ko bagomba guhaguruka bagatangira kwirengera iyi myaka yose muzi ko batigeze fpr ntiyigeze na rimwe ibura ijambo igihe yavugaga kuri jenoside y'abatutsi ariko kubera ko bayikoresheje mu nyungu za politiki za fpr zo kugira ngo igumbe ku butegetsi uyu munsi bitangiye kubaka fayaringa none ambasade zose zahawe umukoro gushaka diyasiporo gushaka abayoboke gushaka abantu barahira muri fpr ariko by'umwihariko abatutsi barimo barabwirwa ko bagomba gutangira kwamagana ngo kongo kinshasa kubera ko ngo ubwoko bw'umututsi burimo buri andanje muri kongo nabivuze kuri purasitomu zitandukanye sinumva impamvu kagame niba ko kazi ibyo bintu bihari atasaba kubacyura za rwanda heya zijya mu west africa inshuro eshatu ku munsi kuki zidashobora kujya muri congo n'ibizoboye koko zihari ariko reka ne gutinda kuri ibi ibyo birahari ndaza kubigarukaho ndetse ndifuza ko na bagenzi ba turi kumwe muri ikiganiro baza kubivugaho iyi yari interodikiyo yari interuro y'ikiganiro ariko bimwe mu byo tubuze kugarukaho ndaza n'ubundi kugaruka ku bintu bya barudatsimburwa alubeyini abo bantu bakoresha icyo kintu kijyanye no gushaka simpati impuwe mu bantu b'abanyamahanga bakoresheje iyo myirongi yabo bakoresheje izabuzera zabo kugira ngo bereke amahanga y'uko umututsi ari andanje muri kombo kandi mu by'ukuri nabo ubwabo babifitemo uruhare aha ndi kumwe na tabita nawe niba uze kugira ngo mubaze icyo abivugaho cyane cyane by'umwihariko nako biriya bintu by'imyigaragambyo byatangiye mu rwanda aho bafata impunzi zimaze imyaka makumyabiri zahungishijwe na efperi nkotanye zikabazana mu gihugu bakanga ko basubira iwabo uyu munsi nibo bariho babaye ijwi ryabo iriya manipulasiyo yo ku rwego rudashobora gusobanukirwa hagati aho mbere yuko njya muri ido n'ido rgiye iki kiganiro cyangwa se aho ndibuze gusaba abagenzi banjye ko bavuga ko materi kuri ibi bintu undimo kuvuga ndagira ngo mbanyuriremo muri make ibyabaye angwa bivugwa kuri uyu munsi reka mpere muri kongo aokeeheami kongokbategetsi afurika hafiyose mirongo ine nabatanuiui e, mean, mirongo ine byatumiye kuza mu cyo bise us Africa summit yatangiye uyu munsi ku mugaragaro izaganira ku mutekano izaganira kuri ekonomi izaganira kuri trade hagati ya us na na afurika ndetse n'urubyiruko narwo rwahawe ijambo uyu munsi hobita nibari yong forum leaders forum nayo nk'uko byatangijwe ndibaza na obama n'uyu munsi rero bikaba bigikomeje ibi ndaza kugana na sheile kureba ko uburyo iyi forum obviously cyangwa se mu bigaragara hari ibintu bimwe bigaragaza ko iha imbaraga abanyegitugu bamwe na bamwe ariko twebwe turibanda kuwacu w'i kigali mu rwanda kuko nta n'ubonzi uri hanyuma ye ni nawe munyagitugu yenda twabura ukoresha ubukana burenze igihe ahangana n'abarwanya ubutegetsi cyangwa se no kugundira ubutegetsi iyi summit izarangira ku itariki cumi n'eshanu ndetse ye mfitiye kopi ivuga ko bazataha kuri cumi n'esheshatu kubera ko iyi minsi yose ari iminsi bafite kalendariye nini birumvikana ko abaperezida batazaba bari mu manama igihe cyose bazajya mu mahoteli baruhuke bakora ibyo bakora abatekinisiye bakomeza akazi kabo ariko nabwo ndaza kugira ngo tuze kugira icyo tuyivugaho nagira ngo mvuge ibiri kuri tehe muri congo ndabizi ko benshi muba mushaka kumenya apudete z'aho ibi bintu bigeze uyu munsi hari ibintu by'urujijo byabaye aho kenya na ji vm cyangwa se iriya inite iriyanako iriya groupe y'abantu bajya gukora verifikasiyon hari amakimbirane hagati ibihugu biri muri kongo cyangwa bihanye umupaka na kongo ubu ni rwanda kenshi uganda uh, ariko gvm cyangwa se mu magambo maremare niyo bita joint verification mecanism n'abantu basanzwe muri abazi rwanda rufitemo intumwa kenya hari arimo bihugu bitandukanye ariko bajye bakora ni timwe yakozwe kugira ngo amakimbirane ajye ajya bajye bashobora kuyaverefiya no kugira ngo buremezi bamenye naho bazasininga no kugira ngo bose bakorere hamwe bakore na raporo zimwe iba kenshi mukunze kubabona iyo bavuga ngo hari igisasu cyaguye aha hari umuntu wapfiriye aha ngaha barashaka kumenya uko byagenze akenshi bohereza aba basirikare cyangwa se iyi ya gvm akaba ari gukora raporo kugira ngo yerekane igihe yerekane nako iyo ibyavuye muri iyo raporo aba rero bakaba hamwe n'umuyobozi w'ingabo za east african community bakore urugendo ikibumba tweet za kdf cyangwa se si za mesage ya kenya defense forces iratanga message contradictinga n'ibyo kigali ivuga kigali iravuga ko bwa mbere bahuye n'abantu ba mventura ngewe ndizera ko bishoboka kubera ko harimo nisiko n'abandi bigaragara ko harimo hari abantu bahuriye hariya kibumba ibyo kuba ko bari bari mu nama ibyo si mbizi icyo nabonye gusa ni uko bagiye kuri foronline abasirikare ba kenya bakoze itangazo bavuga ko abayobozi ba east african community bage timu ya kenya ndetse n'abo bantu bari kumwe na gmv uh, gvm amsory bagiye joint verification mechanisim bagiye kuri front kibumba kugira ngo basesinge joint operation ibi rero ndagira ngo bisobanure ko bishobora guoa bisobanura ibintu byinshi mwibuke ko ysmventrasabye ko gishaoka kubona n'abayobozi baramutse bahagiye yenda bakagira kuri front line bakababwira ati gahunda ihari nuko mwagenda mugasura aho mwaturutse nabyo ntibyantangaza cyane cyane ko nabonye umusirikare w'u rwanda yari arimo abakenya bari bahari abakongo bari bahari ntabwo numva rero aya mafoto yenda ndaza kuyashyiraho kugira ngo namwe mu byirebere kuri iki kiganiro ariko noneho ibyo bikaba byabaye mu gihe aho ngaho ikibumba habaye kame y'igihe gitoya cyangwa se uyu munsi nta mirwana ikomeye haranzwe ndetse imirwani iheruka yariyo ku cyumweru kuko mbyibuka nubwo ubwo emuventi wa na rdef byageza kujya mu bice bya saa ke ngo bafunge undi muhanda ugemurira goma ibi rero nzakomeza kubibagezaho umunsi ku wundi bihinduka buri munsi reka dutegereze ikindi kintu kirimo kivugwa nuko ingabo za uganda zamaze kugera hariya muri ziriya ngabo zindi ibyo ni amakuru namenye uyu munsi byavuzwe na matuki sekarite ya wa east african community ibyo rero tukazareba ntabwo twabonye uburyo zinjiye kandi ko kukurikije umwuka uri hagati mu gakongomani birumvikana ko bashobora kuba barakoresheje uburyo bw'ibanga ariko ndibaza ko east african community idashobora kwibeshira ndetse banavuze ko abategereje abandi banyuma ari aba south sudan kuri ibyo rero yariyeyituwariyite ibindi ndibaza ko turi buze kubiganiraho muri kiganiro reka mbanze mpe ikaze bagenzi ibanjye turi kumwe muri kiganiro mpereye kuri tabita gwiza tabita unyumva ikaze muri ikiganiro ntongere ngo ushimire nabwo niba ari ugushimira ntabwo nguyimira ko ntabwo ari igihe ukorera ariko nibura na byo ni uko akanogeje ngo ako wabonye umwanya ukongera ukaza gutanga igihe cyawe kugira ngo bigihe ni iki baze bumve kontribwishiye yawe muri ikiganiro tabita ikaze muri ikiganiro na none murakoze shamporo ndakumva ndahari murakoze cyane urabuze uti singa ushima ntabwo ari ibyo ukorera ni wowe da we si uyoboye ikiganiro ndivugira ndivugira murakoze ubwo yari ndakebuye ariko by'icyage ntibure budushima ahari murakoze cyane ndahari ubwo nagushuhuje sorin nshuhuje n'abadukurikiye n'abazadukurikira muri iki kiganiro kandi nshuhuje nashire mugenzi wacu turi kumwe murakoze urakoze cyane ikiganiro kuko nda umuyobozi wacyo kuva igihe kinini cyane ariko ni icya ni ikiganiro cya bundi cya mobirizasi ahubwo nawe banza ari icyari kuruta ko ari icyange kuko ntabangurambaga kugira ngo abadukurikiye bajye bamenya aho igihe kigeze ariko impamvu icyo igihe iki cyo kugira ngo bitandukanye abitandukanye bitandukanye abadusanga badusange ikiganiro nicyo kigamije ashire rero impamvu navuze ko ikiganiro nawe ari icyendetse ubwo ni icyacu twese ni uko ari umuyobozi wa kominikasiyo muri ariki runana nyarwanda urabona impinduka mpinduka ashire rero nawe niba utwumva ndagira ngo mboneho umwanya kugira ngo ngerageze n'iyi mikoro yawe noneho ufate umwanya usuhuza abadukurikiye mbere yuko utangira ikiganiro cyatumye ku ibyuma byabitunganye reka mbere cyane jean paul ndakumva neza cyane ndasuhuza na tabita turi kumwe muri iki kiganiro hanyuma nkatinze reka nsuhuze abanyarwanda bose muri rusange abakunzi baraditeme ndetse n'abanyamuryango b'abanyarwanda barabimwinduka nabo turabatashya ubwo turaza kugira ikiganiro cyiza murakoze rasherekanongere ngo ushimire urakoze kandi mbahaye ikaze biba ku byuma ko bimeze neza ndagira ngo mpere kuri iriya mesaje ndetse rero ndatabitaho wibwaho bwa mbere y'abatutsi barimo gusabwa kwamagana kishasa kongo kishasa ariko by'umwihariko deka mpere no kuri iyi myigaragambyo yabaye guhera ejo ejo hari ikigeme muri nyamagabe uyu munsi mahama ndubari mu bugesera impunzi impunzi zirimo zirasabwa kwigaragara izi mpunzi ziramagana kongo zimaze nyinshi za mahanga ndetse n'iziko zimaze makumyabiri ntibikiza kigeme zimaze makumyabiri neza kuva demiridusi noneho bafite ibyapa izamahama zo nazibonye nigira amahirwe ndaza kubona ifoto yenda nashyira kuri iki kiganiro niba ibi ibi doko za banners yumva mu cyongereza cyangwa se nabwo nabyita pankarite ariko ni ni ibyapa banazigenda mwamfashsha babishobora kuba bafite ijambo ryihuta ariko ntibyembe mbisobanura ni biriya birango cyangwa se ibyapa bigaragaza ibyo ibyo ni igifaransa ariko ubu rero ibyapa ni ikinyarwanda icyapa kuko ni ikinyarwanda icyapa yesu ibyapa ni ikinyarwanda ibyo rero ni n'ibirango ushatse wabikorana no mu bikorwa ko ari ibirango binini cyane kuko izi mpunzi aho zakuye ubufasha bwo kugura ibyo byapa no kubitegura n'ayo magambo abyanditseho barabivuga na confidence ati twagiye kubipurikingisha ariko mwibuke ko aba bantu ari abantu iyo babonye udufaranga bifuza kwishyura abana ishuri kugura iniforume ariko bakaba bahisemo gushyiraho izo banners cyangwa se ibyo birango reka ntabwo utindiye tabita ibintu bivuzeho ngitangira ufite message nyinshi abantu bambwira uburyo abatutsi barimo gukoreshwa gushaka kwerekana ko ngo noneho bagomba kwirengera kuko bari threatened ibi niyo mpamvu mbivuze kandi mu by'ukuri ni sitrategi mbi cyane iyo kugira ngo bagume bigirane victime mu gihe ibyo babivuga n'ubutegetsi buhari si ndemerako rw'abatutsi ariko ababurangaje imbere bari bafite igihe cyo kugira ngo bababahe ijambo ntabwo babikoze kubera ko babyitwayemo kubera ko ntabwo arizo zari inyungu zabo none uyu munsi barasaba abo bintu bariho barajya mu budage barajya muri Switzerland barajya muri canada barajya muri amerika ni inkubi riri hirya no hino ejo bundi ho ibuka ya belgiki yatangiye ikora itangazo yo kwamagana ibyo muri congo mva rero sinzi niba nta byitaro dode za za enteriyeri za ibuka sinzi niba ari bafite abacikacumu muri kongo barimo bakuvugira cyangwa se niba ari ukuvuga bati ahantu hose ari ubwoko ubwo ari bwo bwose bw'umukongomani umuzayirwa ariko ufite inkomoko y'abatutsi munande abakasaye bafite inkomoko cyangwa bose bazajya babavugira nabyo ntacyo byaba bitwaye ariko numvise biri siterenge kumva ibuka ariyo irimo kuza kuvuga kuri ibijyanye e, na, na, na menasi ziri muri kongo kandi wibuketabitako ejo bundi hari raporo z'ubwicanyi bumaze igihe kinini buriho buvugwa na, na kongo bwa kisheshe abwicanyi ntago barimo kubuvuga nta muntu urimo kubwamagana mu rwanda abarimo bigaragambya ntibo bwamagana kandi biragaragara ko naho hapfuye abantu bishwe na rdief e, muri kongo yambaye ikoti rya M23 ariko bo ntabwo bashaka kubavuga ese niba ko kuharanira uburenganzira urwanya akarengane urwanya impfu n'amaraso y’abantu bazira amaherere hari amaraso akwiriye kuvugwa cyangwa se agomba gutabarizwa andi hatabarizwe ubwicanyi bukwiye kwamagana ubundi ntibwamaganwe kuko abo bantu bose ni abaturanyi nk'uko ziriya mpunzi irimo zivuga ni abaturanyi bo muri kongo na ziriya mpunzi bapfuye babanaga bahanye inka basabiranye none baravuga bati tugiye kuvugira gusa ubwoko bw'abatutsi gusa ngewe igisubizo ndakizi ni ukubera ariko hejime imibabwira reka nguhu umwanya nawe ugira icyo ubivugaho tabita noneho nibaza ko nababikurikiye imyigaragara ya kigeme iya mahamu no munsi ndetse n'ibintu byayibuka nkawe nk'umucikacumu nange mpamvu w'umututsi ubwo wenda babyibwira noneho uvuge nawe teke yawe ndetse utange ubwo butumwa si mbizi ntabwo mbiza ariko niyo mpamvu nifashe ye yifate ikaba isa umva reka nkubwire jean paul nashile n'abanyarwanda turimo turabikiniramo ziko bakwita umututsi ariko ibyo aribyo byose bashobora kuba bibeshya ibyo aribyo byose niko bakwidansifira ariko nk'uko nabivugaga abantu ubwoko bw'umuntu imana ari ni na nangina ngaho reka nze ngusubize ijambo oke murakoze cyane icyo nari ngiye kuvuga nari naringiye kuvuga nti mu by'ukuri urabivuze ibi bintu ibi bintu ibi bintu iyi leta y'u rwanda irimo gukora ibi bintu ntokagira imana mwe irimo noneho yatangiye gukoresha izi mpunzi nk'iyo wabumvaga numvise interiviyu y'umwe muri bo wo muri kigeme kigeme niko bahita muri iriya nkambi y'ikigeme yahaye interiviyu yaciye kuri bibisi wumvaga bamubaza agasubiza ariko hakaba agera ukumva arategwa ese ko wumva mwatangiye kwitekereza iri joro mukaba mufite izo za pankarite sinzi uko mwabyize mu kinyarwanda none mwabikoze ryari ati ati urumva twabikoze ukumva rezita abuze amagambo nta n'ibintu babaforushije gukora ariko izi mpunzi ese reka mbabazi ejo mu myaka nk'ibiri itatu ishize nta munzi leta y'u rwanda yiciye mu nkambi ya kiziba ko tutigeze tubona izi nkambi zindi zihaguruka ngo zamagane buriya bwicanyi niko ndabazi ntabwo zigeze zibona ubu bwicanye bwabereye muri kiziba ubu bwicanye bukorerwa izindi munsi zene wabo ziri noneho no mu gihugu imbere none barabahugurutsa ngo ni nimugike uvuze induru ngo muvuge ngo turamagane ubwicanyi buri gukorerwa ngo iwanyungwe iwacu ngo muri kongo ngo abatutsi babamaze e izi munsi zari muri kiziba se zose izene wabo ntabwo ari abatutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bari muri iyi nkambi ya kiziba abanyamurenge bashiriye mu rwanda bicwa buri munsi twahera kuri metero bukuru bahubuye hejuru y'inzu tukongera tukavuga umwana w'umusore w'imyaka makumyabiri n'itanu jean paul bagiye barica bicurwa agashinyaguro barangije baraza bamwegeka ku giti ngo yimanitse ntabwo ari abanyamurenge si abatutsi si abatutsi b'abanyeko bavuga ikinyarwanda ko ntihigeze numva aba batutsi bahaguruka ngo bavuge reka tuve no muri no muri izi nkambi reka tuvuge n'aba batutsi bumva bari guhaguruka impande zose ngo bari muri za ambasade mbasade zahagurutse ibintu byacitse induru zavuze ngo abatutsi bari kwicwa nka soni iyi leta ya fpr ubwicanyi bwayo bumaze kurenga imipaka ntabwo ari ukuvuga ngo ngingikiye nkange ngewe we utabita ngo nshingikiye ubwicanyi ubwo aribwo bwose buri gukorerwa muri kongo bukorerwa abatutsi cyangwa se abari bo bose simvuga n'abatutsi ubwicanyi bwose buri gukorwa reka mbabazi ejo bundi ntabwo habaye ubwicanyi muri kisheshe hariya muri kongo ko nigeze mbona iriya leta ya kigali ihaguruka ngo ivuze induru kubera ko bari bishwe na emuveni turuwa ko batahagurukishije impunzi ngo zigike kuvuza induru kubera iki kuki niba bagomba kwamagana ubwicanyi bagombye kubwamagana batareba ababukorewe batarebye n'ababukoze niba ari impuhwe z'abantu bicwa niba ari impuhwe z'abanyarwanda z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bari kwicirwa muri kongo bagombye guhaguruka bakamagana ubwicanyi bwose bwaba ari ubukozwe na kongo n'abanyekongo bwaba ari ubukozwe na emu veni turuwa n'iyindi miti iyo ari yo yose bakabwamagana ariko baratinyuka aba ni abicanyi iriya leta ya efuperi iyobowe na kagame narabivuze nzabivuga nzahora mbivuga ni abicanyi ahubwo ushobora kwibaza uti ese aba bantu bari kwicwa nta kaboko babifitemo bo uretse ko wemuventuro egare bo nabo bamamaza abantu bishamanikirana n'icyo ariyo yamurikisheshe ariko baraceceka none ngo ngo abatutsi bashize ngo nibahaguruke ngo muri masisi ahubwo hari inkuru ngewe nakandagiye ko efuperi ubwayo irimo iteguye ubwicanyi jenoside ishaka kujya gukorera abatutsi abatutsi bari muri masisi mwabatutsi mwe nimukanguke nimuve mu bitotsi barimo barabakoresha bakina hejuru y'amaraso y'abanyu nkuko bakinnye kuy'abacu imyaka ibaye hafi mirongo itatu tukicirwa abacu bakabamara imiryango yacu igashyira mu rwanda igihe cya jenoside fpr ikazitina igihe wahagaritse jenoside ariko kandi nzajya nyibakubitisha uko bwije n'uko bukeye nyibakubitisha mwebwe mwaba mwa baresikabe hamwe mbasenye ejo bundi nakoze ikiganiro ejo bundi ku cyumweru nakoze ikiganiro cy'aba resikabe aba abacikacumu ba jenoside bari bibumbiye muri asosiyasiyo yitwa solidarite kibuye fpr iraza irayisenya irabica abandi barahunga ntabwo ari abatutsi isa bo bo bari n'abacikacumu gusa se binjiye bica baririmba eee jenoside barayirisha barayirisha amafaranga sinakubwira ari isuka ngo kagame nijyanganjye ahagaritse jenoside nyamara yinjira yica abatutsi arabamara abarokotse jenoside barishije barabica barabamara twebwe abatutsi turahagwa turaharenganira twagize kwicirwa muri jenoside abandi baza biyita ngo ni abatutsi baranani ubwoko bagira kagame nta bwoko agira sinzi ni icyo ari cyo uriya sinzi icyo ari cyo nta bwoko agira araza ngo jenoside ngo iyi iki iki ariko abatutsi abica bahondagura arabicara barangiza kugeza muri uyu mwanya none ngo agiye kurengera abatutsi muri kongo nta soni bagira ujya kurengera abatutsi bo mu kindi gihugu abawe wabamaze bo mu gihugu cyawe abatutsi aba batutsi babaye bati batagira mu mutwe ubu muba mwasamye ngo muravugira ngo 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 abatutsi bene wanyu i mu gihugu babamaze ntarumva muhaguruka ngo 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 munavuge mutine imusigeho bakarasira barimo baraborera mu ma purizo ari abarokotse jenoside bakorewe ubwicanyi muri jenoside bakorerwa ubwicanyi n'iyi fpr n'iyi leta muri guhaguruka bababeshya ngo nimujye kuvuga ngo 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 muvugire abatutsi abandi bari kubamara mu gihugu muko mutabavugira kuki iyo bamutabavugira ariko ibi bintu aba batutsi bazumva ryari ntabwo mbyumva ntabwo mbyumva aho bigeze aha bagombye kuba barabyumvise bagombye kuba bamaze kubona iyi mikino iyi mikino efuperi ifite iyi mikino iriya leta y'u rwanda ifite abanyarwanda turimo turibanda ku batutsi kuko nibo bari kwitwaza ngo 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 bari kujya kurengera muri efuperi ariko abanyarwanda bose babamaze bwicanye buravuze ubuhuha mu gihugu ariko ntibabishe umuhutu abatutsi baravuga bati ntacyo uwo nguwo ni umuhuto nyine wamuganiwe wa wundi ngo wavuze ati hatari ko habuza abahuta uba ukwica abungabunga ubu ni ugupfa nyine uwicwa nta kibazo abo batutsi ariko se noneho n'abo batutsi bene wabo ko nabo batabavugira barangiza ngo ngo barimo barabakoresheje ngo bagiye kuvugira ngo no ibi ni ibintu twamagana twamaganye aba batutsi bakwiriye gukanguka nimuhaguruke mwamagane ubwicanyi bwose niba mwumva ko mufite umutima w'ubumuntu ndavuga aba batutsi bose bahagurutse bahagurukijwe izi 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 mpunzi ziri muri izi nkambi tuvuze kijyemena n'amahama ubwo n'izindi zizahaguruka n'izindi zose ziri mu rwanda bazagenda bazihagurutse zihaguruke kandi izi munsi sinanazirenganya n'izidahaguruka barazica barazirasa nkuko barashe bariya navuze bikizi izi munzi ntimuzirenganye nazo zirirwanagwa ziravuga zitini tutabikora turicwa ariko niba hari n'ababikora bumva ko koko bari gukora ikintu kizima ntabwo aribyo ntabwo aribyo ntabwo aribyo niba mushaka kwamagana ubwicanyi ni mwamagane muhereye no mu gihugu mukomeze mwamagane ubwicanyi bw'abantu bose bari gukorerwa muri kongo mutarobanura kandi ndababwiye ngo nimubanze mwamagana iyo leta yanyu kuko irimo irategura kujya kwica abatutsi bavuga ikinyarwanda bariya banyekongo bavuga ikinyarwanda abo batutsi bo muri za masisi ngo barimo barabitegura muri iyi minsi iri imbere noneho nibarangiza babigereke kuri iriya leta ya kongo noneho amahanga yose nyine abibona ati kongo yamaze abantu ariko ubu efuperi babona yuko abantu sinzi aba yewe ko naba bose bakomeza guhaguruka ngo reka reka ngo batubwiye ngo iki ni ibintu wigira ubu mu gihe kumbwira ko batarabona aya mabi efuperi mazi imyaka mirongo itatu ikora aya mayeri ihora ikoresha ikica abantu ikabamara yarangiza ikabishyira ku bandi buri gihe buri gihe ikajya mu nkambi ikica ikabishyira ku bandi yagiye mu nkambi ya ya mudende ni mudende hariya biciye abanyekongo nanone bavuga ikinyarwanda bari bahahungiye mu myaka yashize muri za mirongo cyenda na sinibuke gisakitomo igihe ryabereye ariko nibo babishe barangije bati abacengezi ndabeshya jean paul nawe wari uhari cyangwa nari nabona ariko amakuru agenda nagibwe njye mbigarukaho kenshi bavuga ko hari amakuru menshi avuga ko ari donka puentinga ko leta y'u rwanda bikoze kugira ngo igaragaze ko abashengezi barimenase ku bwoko nyine bw'abatutsi ibyo ngibyo niko bivugwa kandi hari impamvu nyinshi zo kubyizera regezakitoma ndibuka nigeze gukora ikiganiro mu bumuntu mu kiganiro cyangwa cy'ubumuntu mu bantu nzana abatumirwa bari hanze y'u rwanda bari barahunze bavuye ahangaha kiziba niba mubyibuka hashize igihe nzongera mbagarure nzongera mbagarure bavuga batanga ubuhamya bw'ukuntu leta yabiciye abantu ikabamara gihe mudende noneho bongera aho batibara dukomeje ntimurebe nubungubu baratumaze ati kandi baratwaye abana bacu babajyana mu gisirikari ariko bakagaruka bakica ababyeyi babo ibi bintu ni ibintu byo kwamaganwa fpr irireba kagame n'aka gatsiko ke k'abantu bake bareba inyungu zabo gusa abanyarwanda bapfe bashire nta muntu ubitayeho ariko igihe nikigeranye babona bageze mu mukaga batiri muhaguruke nyaboneka abatutsi barashize eeee abatutsi barashize mugihugu ko ari mwe mwabamaze nshobora undi ni mwakinduye kizito rwigara sinapolu nabandi umuntu atakwirirwa rworondora abo batutsi ko ntigeze numva muhaguruka ngo mwamagane abo basaba abatutsi ntasoni ariko baravuze induru gusa no ubu bwicanyi turabwamagannye twarabwamagannye nta bubwicanyi ubwo aribwo bwose bwaba ari ubukorewe umututsi wumunyekongo uvuga ikinyarwanda bwaba bukorewe umuhutu uri muri kongo uvuga ikinyarwanda bwaba ari ubukorewe umuhutu uri mu gihugu cy'u rwanda bwaba ari ubukorewe umututsi uri mu gihugu cy'u rwanda bwose turabwamagannye bwose turabwamagannye kandi twamaganye twamagannye fpr ikica abantu yarangiza ikajya gukoresha abantu mu buryo butari bwo budasobanutse reka ndebyaho ariko ibiba ibibangobwa mvuge ariko jyewe icyo unasozerezaho nuko twamaganye dukomeza kwamagana fpr n'ubwicanyi ikora no gukomeza gushora abantu bari inosenti mu bintu nk'ibi ku nyungu zabo kandi bagaca inyuma bakajya kuba ari bo bakora mabi niba n'abanyekongo nabo hari ibyo bakora bari kwica abantu mu gihugu cyabo nabyo byose turabyamaganye ubwicanyi bwose turabwamaganye kagamaro hereza abana b'abasirikari abo batutsi da ngo baravugira abatutsi nta n'isoni bagira arohereza abana b'abasirikari abana b'abatutsi hariya hariya mu gihugu cya kongo bakajya kurwana barwanira iki barwanira iki igihugu cyabo nta ntambaro irimo igihugu cy'u rwanda nta ntambaro irimo ntibajye kurwana muri kongo bahana bagapfa bagashira abo basaba abatutsi mbese ko tutari kubona hari umuntu waguruka ngo abyamagane muri abo batutsi bahagurukije bose abana b'abatutsi bari gupfira hariya cyangwa abavanze yenda n'abahutu nabo ubwicanyi bwose ni ubwicanyi kuki tutari kubona abantu bahaguruka ngo babwamagane abo ngabo abo abo bose bahagurutse abo ngo bizayibuka za berijike ngo za ambasade ibiki ntazi ibyo ari byo ko tutari kumva bahaguruka ngo babamagane ubwo bwicanyi turabyamagane murakoze ijambo mva utabitaye ibintu bimwe utashobora kumenya yenda ntabwo nzi ko namenya uko umuntu yabisobanura ku ruhande rumwe wenda ripurese silanse yaba abanyarwanda ku bwicanyi bwakisheshe ni ukuvuga ngo harimo separasiyo ni ukuvuga ngo ubwicanyi bwakisheshe n'ubwo abandi baririra babo natwe turira babo ndashaka kuba kuri abantu bo muri ibuka abantu bavuga ko bamagana ubwicanyi kuko nibo bavuga le rero rwandofone rwandofone ntabwo bavuga umututsi ntibavuga umuvudu ibyo uvuga nibyo bagombye guhagurukira rimwe batabanje kumenya ngo ese bishwe nande bariya bantu bishwe na na fpr bishwe na mventura bishwe na rdef bishwe na kongo bishwe na mymy bishwe n'aba na nabo ba kodec bishwe na do iki kikwerekana na ubwabo ko icyaha bakiyambika nk'urunigi bakagaragaza ko koko hari ubwicanyi ba bwabo cyangwa se nabo ntabwo nabyita ko ari impuhwe baba bafite impuhwe nabo badafite impuhwe sinzi kubwo ari uburyo bwiza bwo gushaka simpati sempati ku bantu ba bandi kuko niyo ibuka ntabwo ari ibuka ubwayo nayibuka ubwayo ntabwo mbona ukuntu ishobora guhaguruka ikavuga ati iramagana jenoside igiye gukorerwa abatutsi ofu kose ntabwo y'ividensi bafite uko bakongomani niga muri 5e sprmr muri kongo anzawara, tani, numvise maganaabiri numvise bavuga ati maganaabiri na nabwo twabibaraga bavuga bati muri ndim magana abiri mirongo inah ushobora kubona dictionnaire yi muri izo ndimi ushobora kubonamo ndetsena za bibiliya zanditswe muri izo ndimi hari kurumva ko ni nyinshi cyane yenda bimwe bashakashatsi bashobora kuba batabizimenya cyangwa se ntabwo byari akirete ntabwo rero kuvuga ngo noneho ngo abatutsi muri kongo bari singode awuti yesi hari abantu bo mu nkiko b'abanyekongo b'amabandi sevuraye agira ati gafata bakaba yajya ku mabariyeri ari umunyamurenge muri Kisangani wabaye menase ntabwo mvuga ko hatari ka ziri izobe ariko ntabwo ari umugambi wa guverinoma ya kongo ntabwo ari kongo itegura cyangwa ihagarikira ubwo bwicaye ntabwo nshaka kwizima amagambo byinshi wabivuze ariko ndagira ngo mbwire nanjye abatutsi ko ntabwo bibatuma bagaragara neza iyo batoranya abo bavugira abandi bakavuga bati nabo bene wabo bazabavugira ni ukuvuga ngo hari amaraso batekereza ko ari wofu gutabariza andi bitari wofu gutabariza ibi rero ntabwo ari wo murongo abanyarwanda bakwiriye gufata ndetse abazi ubwenge ubu ni mu itandukanye n'iyo oriyantasiyo n'iyo imaje murimo kugaragaza ariko bakubwire ngo twabonye abatutsi bagera ku munani baziritswe amigozi abo bantu bagahaguruka bakavuga kandi birakwiriye ariko bakwerekana abo bantu bakishishe barimo n'abana barimo impinja barimo abakecuru badafite aho bahuriye na ferete bateye ingabo z'u rwanda bakarucara bakarumira kandi amakuru ari difize ari dfize doku bayabonye bamenye emfomasi atavuga ngo ntabwo babimenye ni ukuvuga ngo uko kigali ishyiraho mu kwerekana abo bantu ni na guverinoma ya kongo nayo yarabyerekanya utandukanya gute abo bantu kuko kera mu rwanda byari byoroshye guhita uvuga uti intera hamwe abahuta b'egisitremisite barimo barica abatutsi byari byoroshye kubitandukanya ubu rero hasi ya sosho mediya turimo turabona ubwicanyi buturutse ku mpande zombi kandi bumwe bukajya muri mediya z'u rwanda ubundi ntibujye muri mediya z'u rwanda sinshaka ko ashira dusinziriraho ariko hari ikintu kimwe nari nashatse kuvuga urimo uvuga ku bijyanye no kubanga ngo barimo barategura jenoside iriya ntabwo ariko iriya si niba bashobora kuba si bo bazayikora kuvuga ngo tuba bagiye gukora jenoside ukurikije ibyo amategeko ateganya ntabwo byakwitwa egisagite ma jenoside ko fpr irimo kuyikora kuko habamo ibintu byinshi cyane iyo ugiye mu mategeko harimo za intente harimo kuvuga icyo bagamije kuri fpr icyo bagamije si impamya y'uko ari ukugira ngo bamare abatutsi icyo bagamije ni ugukoresha abo bantu nk'ikimenyetso kuba bafite izindi leta zindi bashaka gukoresha ni ukuvuga ngo wowe kuri bo ni ubwicanyi bashaka gukorera abari abatutsi nubwo utabwita jenoside aperasiyo yenda twayihora ntituyitindeho ariko ni byiza nabyo ko tubisobanura uko biri kuko fpr ikigamije ntabwo ari ubwangu ifitiye kuri abatutsi itumye nshaka kubica no ahubwo ni uko ntacyo bababwiye bavuga bati niba dushaka gusikora inga poliriko niba dushaka kugira ibyo twerekana twebwe tusiga icyasha guverinoma ya kiseke di kugenda tukica abariya batutsi bariyo ibyo rero ntabwo wabifata muri jenoside biba bifite iyindi nyito reka mpe umwanya ashira ariko maze kumubaza kuri ibi bintu nawe ngira ngo agire icyo abivuga jean paul gato mbaza ibi bintu mwavuze nange ntabwo mwabirangiza ntagize icyo nongera aho yego ndetse reko mumpa kanya nkabivugaho ntabwo ndi butinde ariko ushaka ubivugaho ubu ushaka ubifatanya n'igitekerezo ushaka ubungubu uko biraza kuba bitandukanye n'ibyo wenda ushobora kuza kumbaza sinacyane ariko wibikora uko byumva ni ibintu biza kuba byuzuzanya nibyo namwe mwavuze iyo urengera ubwoko runaka cyangwa abantu runaka hazamo no kuvuga ngo amateka yabo ni ayahe tuzi ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye rero ngo hazamo n'ikintu cya memuware kwibuka ibyo bintu byabaye no kugira ngo bitazongera kubaho ariko hakaza no kureba ngo ibintu byatewe n’iki mu by'ukuri hari imvugo rero irimo itekinika hakaba n'imvugo nyayo imvugo nyayo abantu benshi batinya cyangwa se birengagiza nkana kubera gushakuzuza ibifu byabo abandi wenda kubera guhakirizwa kubera ubwoba kubera ibintu byinshi ntavuga usibye ko iyo bigeze ku mfu z'abantu abantu bagomba guhaguruka bakabyamagana kuko batabyamagana nazo zo zizabageraho izo mfu nabo ntabwo zibasiga tugenda dushaka kuba kuri perezida kagame kuva twamenya ko ategeka fpr n'ingabo za APR apel nza kujya muri detayi abo bantu barimo kurengera baturutse bashyigikiwe na leta ya kagame leta ya kagame kubera ko ibintu byose bikorerwa kagame biramukorera bajya bibuka umubare w'abasirikare b'abatutsi bari muri RPA bishwe na kagame na mbere y'uko afata ubutegetsi bajya bibuka abana b'abatutsi batewe udufuni n'izo ngabo za kagame bagiye kandi gufasha izo ngabo bajya babyibuka bajya bibuka y'uko igihe jenoside yakorwaga hari ukuntu n'ubwo ibyo birimo n'itekinika hari ukuntu abantu bavuze bati ''on nitabare nitabare'' bajye bibuka urwandiko rwasinyweho n'abantu ntibuka neza amazina ariko ruvuga ngo ''umuntu wese uza mu gihugu ngo ugutabara ngo baramurasa'' ni ubwozi neza ko iyo baza batari kure asikore ni byo ni isi tekinika bajya bibuko ngo tito rutarema rubwe yivugiye kuri bibisi mu mvune mvawe we ashi ngaho uribeshya cyane urimeshya cyane bari kubarasa ntabwo bari kuzu icyo nicyo cya mbere nshaka kuvuga ntabwo efuperi icyo gihe ntabwo apere rifite imbaraga zo gutangira oni kwe intervena ntabwo byemera kuko iyo riteze imbaraga reka nk'ubwire iyo ni debayendi itandukanye ibyo bavugaga hariya bashaka kuvuga ko badashaka interinvasiyo kandi interinvasiyo n'igihe cyose za iyo serete barayikoze kandi koko ntabwo by the way niho mubwira ko ko ari ukwibeshya kuko biriya iriya niba ari mu byita kudekaransha jenoside yesi igenemera ko hariho ba risiponsabule ba jenoside batandukanye ariko fpr ntabwo yaminingaga business ni ukuvuga ngo icyo yashaka niba nabyita business icyo yashaka kuvuga yari ibizi ibyo yari nabizi ko ugiye guhanura indege ibyo byose yarabyatisipaga kandi koko yabikoze ni nko kuvuga ati nta intervanation ihari ni twebwe tuzabikora abazaza bandi bazaba bafite bashaka kugira ngo baporoteje regime ihari bari barabipanze neza cyane turabyemereweho njyewe ntabwo nemera ko oni n'ingabo z'amahanga n'imbaraga amahanga afite iyo bafata icyemezo cyo kuza kurenterevina mu rwanda ntabwo nemera ko apere yari ifite imbaraga zo kubatangira petetere parike wibuke ko oni ifite ifite mandeti ya buri burizare no muri congo n'ubu ngubu abantu barimo bashobora gukora ibintu bya ofansive ni brigade imwe gusa ubundi ntabwo barvuga ngo ubungubu ngo bari ibyo yari bizihiye ndetse niyo kuba yandikapiye mu buryo runaka ariko no muri kongo none se ashi muri kongo muri bibiri na cumi na gatatu ntuzi ko bagerageje kurwanya ziriya force zawe ni muri kongo uretse ko batsinzwe yenda niba uri umuvuduko utiri kapasite ntayo bari bafite bari gutsindwa ariko bari kubikora ntabwo bagira amategeko mpuzamahanga bakurikiza meyibi meyibi wenda bari kubikora ariko urabona iyo bagiye kuba za intervention reka dufate nko muri ribiya hajya kuba interivasiyo byanyuze muri oni ukuntu ariko aba interivinyi ni ibihugu ubufaransa bo indege igeze interivinyi icyo nshaka kuvuga ntago wenda nshaka kujya muri iri ngo nibande kuri oni gusa ariko icyo ushaka kuvuga nuko iyo isi ihagurukira kiriya kibazo mu kwa kane ishaka kugihagarika ntabwo ingabo za arapiye zari gushobora guhagarika iyo si bakorea exactly. intwaro nkazira amabombe n'amadee yes, yes. barasuzesimye inkotanyi kuko ubufaransaogaciro bu... k'abantu katangana hariwabivuzeawibuke ko n'ubufaransa bwabaye hariya bwashatse kugerageza kureba niba bwako interivena ariko nabwo bushobora kuba kwena intelijensi ari itandukanye basanga byaba ari ibintu biri buloodi batanabyumvikanaho bose ubufaransa bufite pozisiiyi enda ubwogeza bufite iyindi na amerika ifite iyindi ibintu byo byo harimo complicity iteye ubwoba muri kibazo wa yes. hari harimo nuko amahanga atari yitaye sevreke taiyitaye kuri intervention nibwo FPL nabyo kandi yari nge niko nibaza yes. niriya confidence okay. yajyanye muri oni nibaza ko inayo kujya kwihandagaza ukavuga uti bazahura n'umuriro nibaramuka batwitambitse imbere nuko nabyo ubundi ntabwo ari ibintu bwaba hari ibyo wabizeye inyuma hari ibyo wabizeye inyuma ibyo kandi na nyuma yaho ntufatirwe ibihano ahubwo uwo ibihano yari habyarimana ndakomeza kugira ngo wenda ananihute nyuma yaho aba batutsi barengera ubwoko bw'abatutsi ariko mu by'ukuri barimo kurengera inyungu za kagame kandi kagame nta nshuti agira waba umututsi umurwanya aragukandagira waba umuhuti umurwanya aragukandagira mwibuke majoro pita bayingana ibyo yavuze avuga ati uyu muntu ntabwo yayobora abantu ntibishoboka kandi turabibona mu myaka makumyabiri n'umunani abantu bari mu gahinda mu marira imfubyi n'abapfa akazi byongera mu gihugu inzara yarayihisha abantu inkomeze abandi batutsi bagiye bapfa nyuma yaho nyuma ya mirongo icyenda na kane na jenoside yararangiye kugeza na nuba bakomeje kwicwa abo ngabo ntabwo ari abatutsi mu by'ukuri ukuri twagombye kuvuga ni uko abo bantu bagiye gufata ibyo byapa ni abantu bakoreshejwe kandi bitabitabivuze neza ntabwo ari abantu nk'iga ko bagiye hariya ku bushake bwabo ni abantu bakoreshejwe ku mbaraga kugira ngo bereke isi ko hagiye kuba amahano kandi ko abaturage babyivugira kugira ngo bitajya ku mutwe wa leta ya kagame ngo nirimo kubivuga ibi kandi si ubwa mbere bibaye abantu bazajye kureba imwe muri mu biganiro umugabo witwa alem yakoze avuga ku kibazo cy'u rwanda na congo avuga ukuntu kagame nabo bakorana bakomeza guhotera kino gihugu ariko muri communication bakerekana ngo ubuhanga bwe ariko mu by'ukuri ni ubutiriganya bwe bwo gukomeza kwitwaza ubwoko bw'abatutsi kugira ngo akomeze akore amabi muri kino gihugu ariko twe tubyita amabi ko byica abantu ariko we icyagamije ni inyungu ze bwite n'inyungu zabo bakorana icyo gihe bafasha abantu mu ndimi zitandukanye bavuga bati twamaze kubona jenoside deja nta yindi jenoside dukeneye bashaka kwerekana ko muri congo hagiye kuba jenoside ni bande bayoboye yuko perezida kagame n'inzego bakorana wenda jean paul uranabindusha wenda hari ukuntu bashobora no kuza bagakora ikintu cy'amahano bakaba baturutse n'ahantu bakayitirira umuntu utayiturikije bafite ikindi bahishe inyuma ni ibintu bizwi cyane ni ibintu byo gutekinika bizwi cyane ariko uragera ngo mbibongereho ku byo mwavuze byose nerekana ko mu muri sitarategi za kagame mu mayeri ya kagame kuva na cyo aratarafata n'umutegetsi ibintu byo kwitwaza ubwoko runaka kwitwaza ikibazo runaka kugira ngo agere ku nyungu ze ni ibintu byamubayemo mu buryo buri karande kagame ni hitireri wivaze na starine wivaze na paul poto muri kambode yongeraho sitarategi za mafiya kugira ngo akomeze ahohotere abaturage mu nyungu zose zo kugira ngo yikize nabo bakorane bikize akumva ko ibyo bizatuma atinda ku butegetsi ikibabaje nabo bakomeza gufunga amaso nkana bakabirebera bikaba bibabaje kubera ko uko mukomeza kubirebera namwe bizabageraho ubwo rero numva ari icyo mwagereranywa mbongerereho mu byo mwavuze ntubaga tutari kubisimbuka kubera ko kugira ngo umuntu atoroke mu gihugu muri mirongo icyenda ikirara rimwe bwasimbuke bariyeri z'abasirikare ni agiye mu nkotanyi gutanga umusada ko yumva ko urwo rugamba nawe rumureba yagerayo bagahita mukubita agafuni sinzi ko abantu babitekereza n'ibintu birenze ukwemera kuko burya abanza barwana ku rugamba barapfa kuko babahanganye ariko ibaze kujya gufasha umuntu akakwica kandi akakwica uri mwene wawe witwa ngura umutunsi warangiza uti umuntu araturengera byahe ndumva ntagarukirize aho ngaho noneho ikibazo rikumbaza ndaza kugisubiza mu kanya urakoze ndumva ashyira urakoze cyane nta rubwo bitandukanye cyangwa bigiye kure cyane ibyo nashaka kubaza cyane ashaka kugira icyo uvugaho kuko nabyo biri muri aya maguye yako akorwa n'abantu bita ko ari abatekinisiye ba kigali ejo cyangwa ejo bundi hagaragaye mu gice kiri kigenzurwa na emu venti na radiyefu abiriyise abanyamakuru ba alijazira ariko ni babiri umwe ni ni alubert udatsimburwa undi ni uwitwa hogstines akaba ari umubirigi cyangwa ni umubirigi uri ukorera no ugenda utaka kigali atuye i kigali n'ahaba yagiye gukora ibintu mbese iyo ajya gufotora ajya kugaragaza ko hari amahoro mu gihugu ariko bagenda birumva boko bakoze peyarense itari yabo bagiye bitwaje barabeshye ni ukwiyita we u rwanda barabizi hariya hantu ntushobora kuhajya utari mu murongo wa guverinoma y'u rwanda ariko barabareka kubera ko bibavantaje uyu munsi yari aryazira yatangaje ku mugaragaro yakoze itangazo ivuga ko yamaganye abo bantu bayihitirira ko nta muntu wabo wigeze woherezwa muri kongo kujya gutara inkuru ntawe bafite ndetse n'abo bantu babikoze nta mande nta n'ubwo banafite n'ubwo bubasha nta n'ubwo banatumwe n'ikinyoma cyambaye gusa wibuke ko ari jazira ni televiziyo ni sheni ya televiziyo ya kata dongu niba kagame yaravuze ati timbanye nabo neza nshobora kubakoresha kugira ngo bibitirirwe ntabwo mbizi izi ni sipikirasheni ariko ibyo byaragaragaye muri iyi muri aya matekinike kuri ibi rero kuko sinshaka kubarinda ko twabitindaho ariko ntiwabitandukanya cyane n'andi matekinike ubona kigali igenda ikora ibi byose biragenda bijyanisha na biriya atabitaye abanje avuga nanjye ndetse navuzeho byo ushaka kwerekana ko hari menace kuko imvugo ya udatse turayizi ariko nagira ngo ku komatere ngufi cyane cyane ko aya manyanga ya kigali abantu bakwiye kujya bayasomekera nko batayamenya kugira ngo bamenye ko basobanukirwe n'uburyo bwitwa ko ngo na amatekinika ariko rimwe na rimwe bakayakora nka bya bindi bya autriche aho bakora ibintu ntibamenye ko hari ubabona bya bindi by'umugani w'ikinyarwanda ngo n’uhagaze ashire kuri ibi bintu ubona ko bashaka noneho gufata organization iri credible nka ajazira y'igihugu cy'inshuti cyane igihugu cy'inshuti congo yamaganye iyo myitwarire ivuga ko baje gukora umurimo witangazamakuru baza amategeko baje gukora umurimo witangazamakuru mu gihugu batabifitiye uburenganzira hanyuma ajazira nayo ihita ikora itangazo ibyisobanura ariko bagiye bavuzwemo ko ari uwo witwa albert murabizi ko uwo nguwo ntiwemwita umunyamakuru ariko n'uwo muntu witwa hositayini nawe ntiwemwita umunyamakuru n'abakomentator kubibazo ariko tekereza iyo sura umuntu ushobora gutinya kwangiza isura ya Al aljezira igihugu kibanye neza na kagame ariko kagame ndabizi ko niba atarabyapuruvuye yari kubafunga ariko kubera ko ari ibintu byabo ubu ntacyo bari bubi ku materewe ngufi nkakubaza kuri iriya samiti iri muri iri hiberi na ha hanyuma tugasoza yego jean paul rurakoze ntabwo turi bubitinde kubera ko amatekinika y'ikirya gihugu ya af ya rpf arazwi ni menshi cyane ariko nk'uko bivuze nukujya tubivugaho kugira ngo abantu babyumve neza icyambere ngerakuyemo ni uko bigaragara ko fpr ifite akise cyangwa se ifite uburyo cyangwa amarembo afunguye amarembo ari magari kugira ngo igere kuri emuventuro ntaho ikorera ibyo murabizi hari n'abanyamakuru b'abanyarwanda bagiye bavugana n'abayobozi ba emuventuro bakumva babahaye za turi wiki maradiyo ibyo birazwi cyane ko efuperi ariyo ikoresha emuventuro cyangwa se ko emuventuro ari efuperi yicaye muri kongo icyo ni kimwe icya kabiri ni ibigaragaza umuntu wataye umutwe wagiye mu bintu adashoboye kandi bigaragara ko yabuze uko abigenza murebe muri aya mezi ashize abantu bagiye bavugira fpr barimo none bageze n'aho bahimba abantu ubu babaje gufata abantu ubona badafashe badafite uburere badafite badafite ukuntu bubaha abantu bakaza batuka abandi batitwa turavugira fpr none bigeze n'aho bafata abantu bakabahimbira imirimo runaka kugira ngo ngo bakunde bagaragaza ikibazo kidahari amahanga yamaze no gutesha agaciro ibi byumvikana neza ko tudatesha agaciro impfu z'abantu turabizi ko zihari ariko tugomba kugira ngo izo mpfu zirangire tugomba kuvuga nyir'abayazana akamenyekana akabuzwa no gukomeza gukora ayo mahano ibyo ngibyo ni ibigaragara muri abo banyamakuru bagenda bakiha sizuka hirya no kuwa kujya nugenda ngo ngurindm ikisi ukitwikira uruhu rw'intama mbirenda gusa nabyo nubwo hariya nta ntama irimo wenda n'imipisi gusa ariko ikigaragara n’uko abo bantu barimo gushaka kurishiti imeze barimo gushaka kwerekana ko ikibazo hari kizwi n'amahanga ndetse ko n'amahanga yakizemo ko nandi binyamakuru bihambaye ku isi nka ajezera byabigezemo ibyo rero barabikora birengagiza yuko ushobora kubeshya abantu inshuro nyinshi ariko ntushobora kubeshya abantu buri gihe ni cyo nakuyemo icya nyuma navuga ni uko kwiheba kurimo guhuzagurika aho usanga abantu batekinika nabo ubwo bakagira ngo bakitekinika nawe se ndafata urugero ruto cyane abantu baravuze bati ''ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu bugeze kure'' bugeze ku gihumbi cya mirongo icyenda na gatanu ku ijana hasi ibyumweru bitatu bati'' dushyikirizaho minisiteri y'ubumwe n'ubwiyunge'' iyo minisiteri se imaze ikigo bwiyunge bwagezweho uri uva ko biragana aho hantu avua bati ntawo ntawoduhuriye nayo nyuma bakongera haba amanama bakababitabira amanama reana bati M23 ntawo duhuriye nayo ariko mu gukorera bigera naho bafata abantu babo bakabambika bakabahaza se cyangwase baka owauoa abanyamakuru ngo bazwi ngo n tmzi mbese babiha agaciro ibi rero niya matekinika yabo icyiza muri ibyo ngibyo abanyarwanda benshi barayamenye ariko n'amahanga arabizi byose ni ukuvuga ngo ubikora arakorera ubusa ariko ku banyarwanda icyo bagombye gukuramo ni uko iyo umuntu yigize kagarara agatangira no muri iyo kagarara ye agatangira guhuzagurika aba yarangiye mwabishaka mutabishaka iki gitugu cyararangiye ibindi bisigaye nibyo bita amarembera kwakundi iyo wakije buji ubuzi ko nikomeza kwaka iza gushira aba na rero bageze mu cyaka bibiri cyangwa se munsi y'icyaka bibiri bashyira niba bageze aho batekinika n'abantu bagahimba abantu bateba abantu ntibagende badashitimiriza ibintu byacu nuko uko abo bantu nta bundi buryo basigaje numva ari icyunyanya navugaho murakoze mvashire biragoye mugane kugerageza kumerkinga sense yibi bintu kugira ngo ushakishe aba bantu harimo n'ikindi nakongeraho aho gihewe ni aroganse bafite iyo kumva ko kubera ari bo bashobora kongo bayifashe barivogera birenze yuko umuntu yavogera umurima we bwite kumva ashobora kugenda hariya hogstimes na rutatse imburwa bakagenda na esikoti bakajya muri kongo kugira ngo bajye kugurisha kiriya kinyuma umva bitinde bitebuke ibyari byose ikintu cyashimishije ndetse cyashimishije benshi ni uko kisekedi atari kabyina kisekedi atari atari abatari umuperezida wo ku wo gusunikaho ngo bamuhabure ahabuke biriya bintu ndibaza ko byashimishije benshi ariko by'umwihariko byafuragirije ziriya puratike za kigali kandi niyo mpamvu ubona ko harimo no guhuzagurika kwinshi cyane no kuba umugani wowe w'ivugiti wowe niwe umaze kuba ivuguti baratekinika nabo barangiza bakitekinika urabona ko n'ibintu byinshi nibo ba babiyegisipoza kuruta ko hari ube ubegisipoza ndagira ngo dusoreze kuri iyi nkuru ya afurika yuwesi afurika samiti abakuru b'ibihugu baje ahangaha ku kuba batumiwe doko nta jyambagaruka kenshi hari abaperezida bagera kuri mirongo ine na atirisite ibihugu mirongo ine byatumiwe ndetse banza bataratumiwe ari ba bandi bakoze amakudeta gusa kugira ngo byumvikane yuko rero nta gitangaza gitangazambibonamo ofu kose ntabwo nakwifuza njyewe ku bwange ntagombye cyangwa nakwifuza ko habaho sitandadi cyangwa se sitandari zituma umuntu aparisipa mu nama z'ibihugu demokaratike nk'izi z'ibihugu nk'amerika kuko ntabwo zimbonye ikinyamakuru cyitwa tayimuzi cyanditse kuri aba banyagihugu bavuga kuri kagame by'umwihariko bavuga ko kagame kuri we ibingibi abifata nko kuvuga ko mbese ari yabaye rekoganayizidi yemewe ndetse ubu akaba avanye impamvu ahangaha avuga ati mvuye mu manama yanakiriwe i washington muri white house cyangwa se kujya kwiga ku bibazo byo gukemura ibibazo bya afurika kandi kuko bafite puratifomu baravuga ariko ibyo batavuga ashire ni byinshi cyane kuko muri ibi bintu yenda sinshaka kugira ngo umuntu ibintu harimo ibintu bya us interest muri muri afurika nk'uko nabivugaga abantu batatumye na naba paul biya aba ari abantu bose b'abanyagihugu bose ndashaka kuvuga abantu bamaze imyaka mirongo ku butegetsi yenda bamwe banagiye banahindurana za constitution ibyo bikaba basa nk'aho abanyamakuru niho bavugaga bati ibyo birirengagizwa kubera inyungu z'ibihugu rimwe na rimwe ariko kigaliyo iriho irabikina mu buryo vuma ugira ngo noneho ni insinzi kandi nako banabyanditse nko kuvuga ko ari igitangaza kubona kagame cyangwa se umukuru w'igihugu cy'u rwanda ari hamwe n'abandi ba perezida muri leta zimwe ubundi ibi ntabwo ari ibintu ubundi umuperezida yagombye kumva yakwishimira ntabwo nakwibaza ko kuza guhamagarwa aha ngaha kureperezida igihugu cyawe kubera ye ntabwo bavuge dore aho duhagaze turahita twazikora dute ebcd ibyo bintu birumvikana ko biri ku nyungu za afurika n'amerika kandi amerika amafaranga yatanze muri biriya bihugu ni menshi cyane cyane mu gihe cya covid ibyo partenariya y'u rwanda Amerika ku bijyanye n'ibindi bikorwa byo ni nyinshi cyane ndabyumva ariko ku rundi ruhande ashire ahangaha kigali bo barashaka kubikina nko kwerekana ko guverinoma yabo iri apuruvudi ndetse ko ari kwerekana yuko ari umu ariye uriye dispensabule kuri etage ntidagirango ngo ubikore komatere hanyuma ikiganiro cyacu tugisoze urakoze nanone jean paul ndagira ngo ntabwo ndi bubitindeho ariko ndagira ngo mbwirwa dukurikiye kandi ibyo mvuga nkunda gufata amateka nkayagereranya n'ibyo tugenda tunyuramo kuko hari igihe amateka yisubiramo kubera ko ibyiza biba byarakozwe bikomeza gukorwa bigatuma ibyiza byagezweho nabyo bikomeza kubaho cyangwa se n'amakosa yabaye akomeza gukorwa ingaruka zabyo zikaba buri gihe ari zimwe abanyagitugu benshi muzi uburyo bagiye bavaho ibi ibingibi rero abongabo bitwa intore cyangwa ni we njya nkunda kuvuga ngo ni abamotsi ba aba ibyo bavuze harimo no kwirenga cyangwa se kwitana n'amajeki hari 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 ijambo rishyashya abantu banyandikiye babisira irindi zina ryiza cyane n'abadiabolike byaturutse ku ijambo Kisekedi diyabuze bavuga ngo ngo ni aba kandi koko ni aba diyabolike ntukazajya n'urujya wibagirwa intore n'abamutuzi uzajye gukora n'aba diyabolike aya ya ariko ngenda bibutsa akantu gato cyane ku itariki ya gatanu z'ukwa kane mu gihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo icyenda na kane perezida habyarimana aya aketwa perezida habyarimana perezida w'igihugu sure ni egiseranse ni perezida wa repubulika habyarimana juvenal umugabo mukuru w'ingabo niba mbyibuka neza ku itariki ya gatandatu z'ukwa kane muri uwo mwaka mbere y'uko indegehanirwa perezida habyarimana yahuye n'abaperezida bo mu karere mu gihugu cya tanzania naho yari avuye ibirahuri byo kujya guhura n'abandi baperezida cyangwa se kujya muri etaje ni igihe etaje ni yatumiye abandi ba perezida byagise umuhuro wa etaje ni n'ibihugu bya afurika birumvikana none se u rwanda perezida warwo n'undi ubu ngubu ni kagame nta wundi wajya yatariwe kuba yagiye rero ni ibintu bisanzwe ntabwo ari ibintu byo kujya gusimbukiraho ahubwo babisimbukiyeho ntaberekana uburyo kwiheba kwabo kugeze kure niba gufata indege ukajya mu gihugu cya leta z'u Ubumwe za amerika mbere waragendaga baguha amadipulome mu mayiniverisite bakagushyiraho tapi ruje batuma umuntu watabaye isi yose watabaye u rwanda mu ntugu itangaza mukaba mwishimira ko agiye mu gihugu nka etaje ni atatumiwe nka perezida w'u rwanda ubwo yatumiwe mu rwego rwuko igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika gihuye n'abandi perezida bo muri afurika ni ikintu mwagumye no kuba mufite ibisoro ni ingenzi ntabwo ariko abantu banumve neza ibintu aho bigana kugira ngo abantu bajye bamenya ibyo tuvuga ko ntabwo ari ibintu bivuye aho ngaho bagende bashakisha amakuru babirebe mu minsi yashize habaye isome hagati y'ubufaransa n'ibihugu bya afurika ndetse makuru we yageze aho ngaho ahura na bamwe mu bagize urubyiruko rw'abanyafurika nyuma yaho habaho isome rus africa nayo yarabaye abantu bagiyeyo nyuma yaho uyu nguwo ubu haje isome na na someshi na filike ubanza yarabayeho cyangwa iri hafi kubaho n'iyi some ya etaje uniyafurike nayo irimo kuba ariko banaguma kumva isi aho igana abantu bose n'abaturuka mu bihugu bikomeye by'ibihanganye ku isi baravuga ko ejo hazaza h'iyi si ari muri afurika ni ngombwa rero ko mu buryo bw'imikoranire mu buryo bw'ubufatanye hagati y'ibihugu ni ngombwa ko habaho guhura abantu bakabiganiraho iyi some yabaye abaza gukurikira amakuru byavuzwe ko risome ifunguye yaguye ni ngo ntabwo bigeze bagendera kuri sitandadi nk'uko bivugaga jean paul bavuga wenda tuzatumira abantu batowe neza bakurikiza demokarasi batareba ibyaha runaka batumiye abantu bose ariko muri abo ngabo perezida wa Burkina ntiyagiyeyo perezida wa marie ntiyagiyeyo uwagina induva atagiyeyo n'uwa sudani niba nibuka neza hariho nk'abandi batagiyeyo abandi bagiyeyo bagiyeyo leta za Amerika mu byavuzwe muri bike nabashe gusoma bavuze ko ubungubu batazongera gukorana na afurika mu buryo bw'imishinga itangu ibyara umusaruro mu buryo bwa hafi ntibuzi uko mbivuga ariko mu gifaransa ngo ni le à court terme ibintu donc bibyara umusaruro ako kanya bavuze ko bashaka gukorana na afurika mu buryo burambye muri ubwo buryo burambye rero harimo ibibazo bya demokarasi harimo n'ibibazo bijyanye n'ubukungu imibereho myiza y'abaturage abantu babyibuke burinke ejo bundi ajya muri drc ajya guhorana na cesecedi yavuye yavuga ati tugiye gukorana ibintu bya environoma tugiye kubaka amashuri tugiye kubaka imihanda tekinoloji etadodora leta igendera ku mategeko ibyo bintu byose babirimo mu minsi iri imbere rero mu buryo burambye buri imbere hari abaperezida batazabasha gukora muri uyu mushinga mushyashya igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika yagishaka gukorana n'abanyafurika icya nyuma navuga nuko bemeranyijwe ko leta eh, zumwe za zaamerika zizashora ziza, ziza miliyari zigera kuri mirongo itanu n'eshanu mu bihugu bya afurika uko bazazishoramo ntabwo biramenyekana ntabwo bizwi ariko kuba kagame yagiyeyo niibintu bisanzwe kuko ariwe perezida wa repubulika w'u rwanda ariko se ibyo bikuraho uh, ko afite ibibazo mu gihugu bijyanye n'ubukene bijyanye n'inzara bijyanye nuko kubura umutekano kubura ubutabera bijyanye n'uko afite ayoboye igihugu aho abaturage benshi batamukunda batanamushaka bamurambiwe ibyo birakuraho ibibazo by'ingutu afite muri kongo kandi yishoyemo ubwe ku giti cye ibyo birakuraho amarembera agezemo nta na kimwe bikuraho nk'uko na habyarimana yagiye muri tanzania ibibazo byari bihari cyangwa se ibyo abantu baratumije gukora bidahinduka ntacyo bihinduraho ndumva rero ari icyo navugaho abagize ameyerwe basubize mu isaho ibibazo u rwanda rufite biracyahari twe turacyakomeje urugamba rwacu kandi turishimira yuko ibihugu by'amahanga ubu ubungubu bitangiye kureba afurika biyireba mu buryo bw'imikoranire mu buryo burambye bitandukanye n'ibyagiye bikorwa mbere ndumva ari icyo narangiriza murakoze nashiri ntabwo nabivuga neza ko uruta uko bivuze reka ngiye yenda umwanya wo kugira ngo mbanongere niba hari umuntu ushaka kugira icyongereho cyane itabita kuri ibyongibyo yari umaze kuvuga mbere y'uko dusoza iki kiganiro bitari ibyo rero ubwo ikiganiro turagisoza mu masegonda magita bita niba ufite kindi wakongera banaguriza ijambo Jean paul urakoze nagira ngo nshimire yashire ibitekerezo byiza atanze ntacyo nongeraho icyo nifuzaga kuvuga gusa ni ni ku bya mobilizasiyo yanjye nkuko wavuze tutangira uti iki kiganiro n'ubundi ni icya mobilizasiyo reka mbabwire abanyarwanda abanyarwandakazi ashiriya bivuze neza yavuze ati iyi leta ya fpr biragaragara ko iri mu marembera biragaragara ko iri mu marembera iki gitugu cyabo bahora bakoresha ashiriya yabivuze neza cyararangiye amazi ntakiri yayandi mwebwe murimo mukoreshwa gukomeza gukora mabi turabivuga buri gihe igihe ni iki nk'uko iki kiganiro cyacu cyitwa igihe ni iki ndetse cyararenze nimuhagarike nimureke gukomeza kwijandika mu bibi mu mabi azabagaruka ku mutwe bitari kera ahubwo turabahamagara ngo ni muze dufatanye mu byo turimo dukora mu runana ruharanira impinduka ni muze dufatanye kurwanya akarengane tutareba uwo gakorewe tutareba n'ugakoze ugakorewe wese n'uwo ari we wese ugakoze tukamagane ni muze dufatanye ngwino hino wowe aho uri hose umfashe mu gukora mobirizasiyo mu guhamagara mu guhamagarira abanyarwanda mu kuza mu runana imiryango irakinguye ni muze mudufashe kwamagana akarengane kuri radiyo iteme abantu bajya bakomfonda radiyo iteme n'urunana ntibamenye batese iriya iteme ni iy'abandi urunana ruharanira impinduka ake ni muvuma jean paul uyunguyu turi kumwe akuriye abereye umukuru natwe tukaba dufitemo ubuyobozi muri urwo runana raditeme rero ni iyo ariyo tuvugiraho buri gihe ari naho turi gukorera iki kiganiro cyitwa igihe n'igi ni muze rero ni mu itandukanye n'amabi ni muze dufatanye turifuza ko u rwanda rwacu ruri imbere ruzaba rugizwe na leta y'abantu bafite ubumuntu ibi ni ibintu twigisha mu runana duhora tubwira abanyarwanda ko dukwiriye guhindura imitima iyi mitima mibi dusigaye dufite y’ubugizi bwa nabi ni mureke tuyireke nitugire ubumuntu iyi leta iri imbere ahangaha kagame ntabwo azahoraho ari mu marembera kagame aba azamusimbura twifuza ko bazaba barangwa n'ubumuntu politiki izaba igize iki gihugu izabishingiye kuba umuntu nibyo nagira ngo nongereho jean paul hanyuma mbashimire mwese murakoze murakoze cyane kandi nizere ko wa pl yabonyewe guhamagara abantu bazabwitabira kuko igihe ni ikihugu ikiganiro cyitwa ndetse ushatse banavuga ko cyanarenze ariko buri gihe aba ari igihe cyo kugira ngo ufate desisiyo sevire ashire nk'uko babivugaga nta kigarura ubundi iyi regime ibyo rwose ni ukuri biragaragara yakoresheje ijambo rya buji ariko abantu benshi ntabwo babibona kimwe ndetse hari umuntu wambaye isitori navuze nanjye ngoma y'abatabazi ngo ubwo yarimo yihunga ijana iva mu kigali yayitaye hari abantu bagiye bayinjiramo nayo irimo ifata inzira y'ubuhungiro ariko ngo bakagenda bakomeza kuyinambaho sinzi uko byo nabisobanura n'ubu rero amateka yisubiramo no kuri fpr niko bimeze urabona abantu harimo entuziyazi bakangurira bavuze bati mujye kwandika mujye kuri za twita mujye mu mihanda ibyo bintu bigakorwa bigakorwa n'abantu n'iyi ngoma itakamiye ntabwo nzi icyo biba birimo uretse uretsegena iriya indoctrination yabaye buriya zangano banyuramo ntibibura ibisigisigi bibasigira mba mbiyemere rero mbasezereho nshimire mwese mbereye ko witabita gwiza ndetse na asherekamana twafatanyije iki kiganiro ikiganiro cyacu rero cyo kuri uyu mugoroba kikaba gisoreje ahangaha meze kubarakira ibindi biganiro kuri radio iteme ibiganiro bitandukanye tabita yavuze cy'umuntu arirwatubyaye hari ikiganiro uyu munsi nzakorejebundi hari ikiganiro uh, cy'urubyiruko ashire asigaye agira ndetse n'ibiganiro bidasanzwe ndetse no mu ndimi zitandukanye hakaba n'ikiganiro cyatuganire n'ubundi ashire ubu usanzwe uzamo cyangwa se uyobora wowe na emerance reka rero ariko wari bagira ikiganiro cya ngombwa niba ari uko wenda utagisenga bihagije ntabwo abana ntabitekerezaga ariko ntibaza ko kubera konsisitensi yacyo baramufashe yenda mwishyuye ajya akunda kunserereza ngo ibyo basigaye nk'ibindeba none arafashwe none aracyibuka cyane ariko nacyo kigira sikajya kumera nk'iyo tuganire buriya hari igihe bagitegereza nabo bakakigura ariko nacyo gicakwishyura gitembe n'izere ko abakunzi bazaza gitambuka rimwe mu byumweru bibiri kubagitegereza niyo gahunda ihari ubungubu ntabwo turakoze cyane ubwo rero abakunzi b'ikiganiro kiyoboka amana ni amwe murararikiwe cyangwa se murahishiwe hitwe inkuru nziza inkuru nziza na simeone kenshi akenshi reka rero mbashimire kandi nkomeze kwareka ibyo biganiro byose naho gutaha mwakoze twari kumwe mugira ibihe byiza igitondo cyangwa se umugoroba biturutse n'aho muherereye bayibu

abantu baricwa weruyagizbirimbi butaka niuku ntemuka n'imfuripfa nk'inama ahahoze hatuwe bahateye tabi impunzi mu mashyamba